Yes. By'umwe uyu munsi turi ku itariki makumyabiri z'ukwezi wa gatanu, umunsi turi ku wa mbere. Tukaba twinjiye muri studio za radio y'umwe nk'uko tumaze iminsi tubibabwira. Tumaze iminsi mubwira kuri radio y'umwe ko akarere kicariye ikirunga, mbabwira ko umutekano mu biyaga bigari urimo kugenda ubangamirwa n'izi ntambara tumwe tureba zo mu burasirazuba bwa Congo. Izi ntambara kandi zigenda zigirana aho zihurira n'ubutunzi bwa Congo. Byumvikana ko ibi byose bizamo nawe ibi ni ibihugu byaba imperialiste, cyane cyane ko twese tubizi ko izi ntambara zirimo zibera mu burasirazuba bwa Congo zishingiye umutungo kamere wa Congo ariyo mabuye y'agaciro. Banyarwandakazi mwese, nk'uko mubyibuka ikiganiro twari twakoze wa gatandatu, nababwiraga ko Vita Faci yagaruye ku rugamba za Sikoyi. Ariko narimo nibaza nti banyarwandakazi, ko Sikoyi zigarutse Kagame arajya kuri plan B, ntabwo neruraga, ariko byagaragara ko byanze bikunze. Nkuko dusanzwe tuzi ukuntu Vita Paul Kagame operatinga, akenshi na kenshi intambara zimugoye ashaka guca umutwe. Izi kudeta zari zigiye gukorerwa hariya rero muri Congo, ntabwo ndaza kuza kuba mbivugaho ibintu byinshi cyane, ariko ntawe watambuka atavuze ko byanze bikunze ko zagenda kose akaboko ka Kigali karimo, cyane cyane ko tubizi neza ko hari umwe mu bayobozi mu bategetsi, umwe mu badepite w'umunyaburayi wahise rwose avuga ati hari ibihugu bibiri, kimwe kibura ikindi cyo muri Amerika ndetse n'u Rwanda. Kaba mwaje kubona ko banduhungira ibiriwe batukana, ejo biriwe batukana, ababeshye bagize gute. Ariko waza kureba ukareba uburyo, ukibuka ko mu myaka yashize Felix afata ubutegetsi habayeho kompro yo kumwica, n'ubundi bikozwe na Kigali, aho muzi ko umuhungu wa Jenerali Mokore afungiwe i Kinshasa, nabwo bakaba bari bafite groupe yagombaga kuzarasa indege ya Felix igenda cyangwa igaruka. Bakaba bari baraguze ubutaka bwitegeye ku kibuga cy'indege, kuri kote yo ku kibuga cy'indege hariya, ndetse bakagura n'ubundi butaka kuri Congo Brazzaville, kuko ni imijyi ifatanye. Ariko noneho indege ya Terisa ikaba iza iturutse mu gice cya Congo Brazzaville. Umva ko bari barakoze ku buryo batayirasiye kuri side ya Congo, bayirasiye no muri side ya Brazzaville. Nyuma yaho ukamwanyije kumenya ko none hari ubutaka bwaguzwe na Leta y'u Rwanda. Ibyo ko kugenda tubabwira tuti buriya butaka buzajya bukorerwamo ibintu byo kuzajya gutera Congo. Ntabwo nimusubire inyuma mu biganiro byose twagiye dukora, muzasanga ko twagiye tuvuga ko buriya butaka butaguzwe n'abainvestisseri ngo bagiye guhinga ikaranga cyangwa ibirayi cyangwa ibiki. Buriya ni ubutaka bagenda biyitwa gutyo, ariko l'objectif yari Kinshasa. Kandi ikintu cyaje gusa naho kigenda kibigaragaza ni uko bari abantu bakoze mu operasiyo bari bateregide ya partir ya Congo Brazzaville, kuko bimaze no kurata bashatse guhunga bafataga Fleuve Zaire nka ya yindi uwo bita Vincent Karega, ambasaderi wari Kinshasa ubwo bamwirukanaga, yanyuze mu bwato akambukira hakurya muri Congo Brazzaville. Bariya nabo benshi bafashwe babonye ko inaniranye bose destination ya kwari gusubira muri Congo Brazzaville. Amakuru menshi cyane akomye kugenda agaragaza ko bariya bose binjiriye banyuriye muri Congo Brazzaville, aho bagumya gukeka indege ya Kenya Airways ndetse na Rwanda Air. Byose n'ibintu bagumye kugenda bakomeza cyane, n'ibi bintu bajya bita ngo ni ishoramari rya Kigali. Twese turabizi ko hagenda bari za DMI, abari za kiringi mashini, ibyo n'ibintu tuzi burya muzayamubona bamamutse za Marui, za Zambia, zayo hose ngo ni ishoramari aho hose n'iki. Ntabwo bajya bagenzwa na tumwe, cyane ko tubizi ko iya Leta ya Kigali yita Paul Kagame aho umuntu biyemeje kuzakurira abatutsi ibihugu aho batagishobora kwigerera, bakaba barimo kugenda bashaka kugira ngo bakunge kwigarurira, bakunge gukoloniza Afurika.
Ibi byose twatwaye ibintu twari tuzi neza cyane, nkuko mubizi umuntu bita Paul Kagame akenshi na kenshi iyo umuntu ukurikiye bimenya ibyo aba atekereza mu minsi yashize, mwe mumushije avuga ku kibazo ngo igipurizo ngo ugitoboresha urushinge, aho yavugiraga kuri umuntu bita Felix kubera ko ari munini ngo ntibakamureba ubunini bwiwe ngo kantu gatoya kamutobora. Nibyo yashaka kuvuga buriya ku bantu mwisobanure mwinshi ibyo yashatse kuvuga. Ibi byose ukaba ubona ko mu by'ukuri ko biragenda kose, ngiye mu kiganiro twakoze ku wa gatandatu murabyibuka, narabwiye ni ko Felix agaruye sikoyi zatangiye kumara abana hariya muri Masisi na za Rwindi, Kagame plan B niyo agiye kwinjiramo. Ibi bintu nituza kubireba ntabwo ndaza kubyinjiramo kuko amakuru menshi cyane dufite, ibyo bihugu bibiri ntabwo ndaza kubivuga, inzego zikomeye ntabwo ndaza kuzivuga, kimwe kiri ku mugabane wa Amerika ya ruguru, kindi kiri ku mugabane w'i Burayi. Ni ibihugu bibiri ariko nimusubinywa mukareba amagambo Faci yavugiye i Paris, aho yaberuriye ko we n'Uburusiya n'Abashinwa azakubana nabo azironge bari muri diri ya ganyaganya, aho yasize abwiye ba makuru ati mureke agasuzuguro muze dukore bizinesi, mutaje gutwara iby'ubusa, mureke kutwicara hejuru, muze mudutegeke ibyo mushaka, mutwara ibyo mushaka. Ibyo bintu wajya kubireba ukabihuza n'ukuntu ejo bundi Banyakarundi mwabonye ko ingabo z'u Rwanda zagiye gusinyira amasezerano n'ingabo z'Ubufaransa ngo amasezerano zageza muri 2015. Ibi byose babikoze nyuma y'aho Felix avuye i Paris. Felix avuye i Paris asize yashwishwurije ba Macron, bahise bahamagara Kigali bazamutse gusinya amasezerano. Ibintu by'amakudeta murimo mubona, ibi ni ibintu mugomba kuza kureba, cyane cyane ko uyu muntu bita Christian Wallace wihaye gukora ino kudeta, wari yoboye ino kudeta, afite ahantu aza agahurira na bananga bari nanga, akaba nawe Kigali yaramushyize muri game. Ibi ni bimaze kuramo Kigali ntabwo izaburamo uko bizagenda kose, cyo kora icyo nababwira, cyo nabwira ngo hagiye gushya, hagiye gushya koko. Iyi kudeta batashoboye gukora, hari byinshi bigiye kuza kuko harageze zigahurira n'izi ntambara zirimo zibera muri burasirazuba bwa Kongo. Uti kubera iki bayishakiraga iki? Aha kucuwari njyewe ako kanya mpise nisobanura nkimara kuyibona, nabibonaga bishobora kuba ko n'umukuru cyane ikiganiro wabwiraga ni ko sikoye zigarutse mu kibanza mu mirwano, Kagame arakora plani B niyo agiye kwinjiramo exactement. Ibi bintu nimuza kubira tukabireba, ibintu byose wareba ahantu uburyo harimo ikintu kinuka. Si ubwa mbere ntiyava ngo bamubeshyera kuko umuhungu wa jenerali Murokore yafungiwe i Kinshasa, nabo bafashwe muri gahunda yo guhanura indege yafashe, bikwereka ko ntabwo bigeze bahagarika. Nk'uko biba n'ibundi bagomba kwitonda Evariste bamuriho, turabizi ukuntu bariya bagabo bakora. Higa Kagame ni umuntu wakoranye na za CIA, muribuka ibyo bajyaga bakora mu kwerimina bamwe mu bayobozi bo muri Afurika, murabizi, murabizi ukuntu Kongo kuva yibonye umuyobozi muzima bahita bamwica. Patrick Lumumba ni uko bamwishe, umuntu bita Kabila niko bamwishe, nafashe niko bashaka kumugenza. Ariko ibyo byose twarimo kubibona ko ari ino ntambara igumya kuremerera Kigali. Nimuza kureba neza aba ba imperialiste, nkunda kubabwira ngo ba imperialiste bahitamo gukubana n'abantu bamwe na bamwe, nabo bahisemo kuba ba tipo. Ariko izi ntambara mwabonyemo n'umuzungu, ibyo byose ariko muze kubireba. Umuntu bita buriya Christian mwabonaga akaba afite kontakite i Vatican, videwo zirahari, arimo mu badinyiteri hariya abamukonekisiyeyo ni wa musenyeri wombongo, nawe banamaze iminsi bavuga ngo arazira ubusa, arazira ubusa. None mushuti we nko tuzamubereka mu mafoto bifotoranyije mu Butaliyani, n'iki niwe waruje gukora kudeta, bikwereka ko umuntu bidafashe afite Imana, ibintu byose bizamuka bikazamuka hejuru ukamupangira ibintu. Bari bapanze rero mu by'ukuri agakina ukuntu kari kameze, tugiye kukareba aha ngo dushobora gutangira kuvuga tuti ese ki profit ninde bagomba guprofita aka kajagari kari kagiye gutezwa. Intambara muri East Kagame yamuremereye hariya, urabona ku buryo bari batatse bashaka kugenda kwerimina umuntu bita Felix, bakerimina umuntu bita Vitali Kamere wa musimbu waramutse
Felix aramutse apfuye na premier ministre uriya mudamu nawe batari bazi n'aho atuye, ndetse hakaba n'umuntu bita Jean Pierre Bemba ministre w'ingabo. Abo bantu bane iyo bapfira icyarimwe muri Congo hari hagiye kuba ikintu bita kawo no kurwanira kuvuga ngo ni bande barayobora kiriya gihugu. Hari hagiye guhita havuka ikintu bita ubwicanyi hagati y'uturere, haba bakasaye, haba bakatange, ibyo byose nicyo kintu yaragiye ukreatinga. Dusubire inyuma muri 1994 ubwo Kagame abonaga ko ibyo kurwana bitazacamo by'imishyikirano atabikeneye, yagize gutya ahantu indege ya Habyarimana kugira ngo ateze ako kavuyo. Hari ikinci asa n'icyo byari bigamije, iriya trupe bari bafashe bagize gutya, ubona ko nta kindi azigamije. Iyo bashobora kwirimina abo bantu uko ari bane cyangwa batatu muri bo, ikinci asa guhita havuga icyo bita crise politique. Noneho havuga crise politique, hakabura umuntu wo kuyijera, habura umuntu wo kwijera intambara yo muri East ikabura uyikontrola, bariya basirikare barimo kurwana bagacika intege, hakaba crise politiki, noneho bakasubira Sunset muri South Africa kongera gukora amasezerano yo kongera kugabana ubutegetsi no kugabana ibirombe, cyane cyane ko ibihugu byose byabaye imperialiste mubona bigenda bishyiraho abaminisitiri cyangwa abaguverineri b'intara bitewe n'inyungu bahafite, abambasaderi babigiramo uruhare. Urebye ukuntu igitero bari bacyoruganije cyari kirimo amadrone, cyari kirimo ibintu byose bien coordonne, ariko iyo bigarutse bikajya bihurira n'igihugu cya Congo Brazzaville kwa Sassou Nguesso. Buri munsi narabwiraga ni Sassou Nguesso na Kigali harimo ikintu, mwiye kurya mudamu wo kwa Sassou Nguesso uba hariya umunyarwandakazi. Ibi byose ni ibintu bimwe turimo tutavuga byinshi cyane, ariko nituza kubireba byose mu by'ukuri kandi byose bizasohoka. Cyo kuba navuga ngo agiye gushya mu kiganiro cy'ejo kuwa gatatu, nabwiraga nti insirika igiye gucika umurizo. Ni turimo tureba kuko umuntu bita programme, tuzi ukuntu mode operatoire zibe turazizi, iyo intambara ibaye nk'imugora aca inyuma agakora ikintu gituma urugamba rusubira inyuma. Aka kanya rero umuntu bita faca yishwe na Vitali bashobora guhita amusimbura n'umuntu bita Jean Pierre Bemba uko bari babipanze. Iyi Kinshasa hari gusigara muri guverinoma centrale, hari kuba ikibazo gikomeye cyane. Crise politique yamara kuza rero akaba urujira crise yo muri est y'uburasirazuba bwa Congo. Iyo mbega ko izi byose bifite aho bihuriye na ziriya ntambara mubonamo hariya, wareba n'amagambo Fatih yavugiye i Paris abwiye ba makuru bari abanyaburayi, ababwira ati muhagarike ubwo bwirasi bwanyu, mugomba kumenya ko niba mukeneye amabuye mugomba kuyishyura mureke kudusuzugura. Kandi bamubaje no ku kibazo cy'Uburusiya n'Ubushinwa bashaka kumutega umutego, aravuga ati twebwe tuzakorana n'abazana kashi n'abatuzanira iterambere, apana abaza kutwirataho batwara ibyacu ku busa. Icyo kintu rero byanze bikunze ni nacyo Lumumba yazize, cyo kuvuga ngo ubutunzi bwa Kongo tudabura ubugirire akamaro abakongomani n'akarere. Ibi byose tukaba turimo tugenda tubireba ari abanyarwandakazi, nta byinshi ndaza kubivugamo, ariko ubona n'imberetsi za senariyo zimwe na zimwe mbere ku kuntu izi ntambara iyi kudeta ifite aho iza guhurira n'iyi ntambara mimwe mubona hariya muri mu burasirazuba bwa Kongo, ikagira aho ihurira n'aba imperialiste, kandi tuzi ko bakuba mu bita Paul Kagame. Ibi byose nituza kubireba Kinshasa bacecetse nta byinshi babivugaho, ariko natwe turimo turabikurikiranira hafi, hari amakuru menshi mfite, ariko ndagira ngo mbashyire aho namwe mutekereza, murebe utwo tuntu twose, murebe impamvu, murebe n'ikiganiro nabashyiriyeho kuwa gatandatu. Nababwiraga nti sikoye ziragarutse Kigali baratitiye, hagomba kujyaho plan B. Bwakeye iyo plan B irimo ivugwa hariya, ibi byose ariko bizajya ku karubanda kubera yuko benshi bafashwe. Wari ubuyoboye buriya Christian we yabiguyemo, ariko umuhungu we yafashwe muzima, uriya muzungu bari kumwe w'Umunyamerika bafashwe ari muzima, uriya wari wungirije Christian wari bavuye mu Bwongereza yafashwe ari muzima, hafashwe nka 40 na bangahe, abo bose bazatanga amakuru yabo bakoranaga nabo n'abari babiri inyuma bo byose. Ariko ibi byose niyo nkubwira ngo uko bizagenda kose akaboko ka Kigali karimo, kandi iyo bitaza kuba nibwo nari kuvuga ngo
baribeshye, ariko icyo nababwira cyo ni kimwe, muri icyo kiganiro nashyize ku gatandatu nabwira nti sikoye ziragarutse, zakoze ishyano, ibara ryaguye, insirika zaciwe umurizo. Aka kanya harakurikiraho iki? Narabwiye Munyarwanda ngo umunota Paul Kagame azasiga akarere agatwitse. Ibi turimo turabivuga ariko noneho hagiye gushya, nongere mbisubiremo, hagiye gushya. Cyokora Banyarwanda, hakiri navuga gusa, ibi byose twabivuzeho twagize gute, none mubona aho bimubyerekeza, byanze bikunze ya mpamvu wa munara watumye Hitler atangiza intambara y'isi ari we wawisenyeye. Ibi byose mugumye mubirebe, ariko ibi bintu ukuntu byari byoroganijwe na destination baturutsemo yo muri Congo Brazzaville, banatsinzwe aho bashatse gusubira bagafatwa, bamwe basubirayo Congo Brazzaville. Tuzi ko Congo Brazzaville ari muri headquarters za RDF na Kagame, muri bwa butaka bwaguzwe nabo bumaze iminsi bufite ibibazo n'abakongo n'aba muri Congo Brazzaville, aho tutatwemye kubwira abagabo bakinshasa ko bagomba kujya baterayo ibitoroshi hariya binini cyane muri Congo Brazzaville, kubera ko umunota Paul Kagame ariho azoperetingira ateza umutekano muke muri Kinshasa. Iyo twarabibabwiraga ntabwo simba nta gutungurwa kurimo, ariko ibi byose nkaba nkeka ko hari ya mana yafashe igumya kumugenda imbere. Nyumvishije ko no kwa Vitali no kwa Minisitiri w'Ingabo we bahageze bagasanga ataho yaraye, ariko ibi byose tuzagenda tumenya byinshi cyane n'ibi byinshi nyuma, kuko twatangiye kwibaza bari abagabo ba Kigali batangiye kugenda bivugisha utuntu baratubeshyira ngo bageza gute ku nama. Umudepite Munyaburayi wese avuga ati mu babikoze ni ibihugu bitatu ariko kimwe mu Rwanda. Ibi byose byo nkubwira ngo bifite aho bigenda bihurira, kuko umuntu ufite umwe utwo dukino two guteza akavuyo ni sisiteme za Paul Kagame. Yarabikoze 1994, hanura irya ndege, teza jenoside Kinshasa, naho rero iri yarimo exactement copy paste nicyo yari yakoze, ibyo bari bakoze ntabwo biri kure kure. Ibi byose mubirebe, ariko aho rushingiye hariya kwa Sassou Nguesso. Buri munsi nkunda kubabwira ngo bino bibiri yabisaza nimbabwira ngo ba Museveni, ba Paul Bi, ba Sassou Nguesso, ba Kagame ni abakozi ba imperialist. Akazi kabo muri Afurika ni ukugumya kumekinga shuwa ko abaperezida bose ari bifo bagane nkabo basavinga inyungu z'aba imperialist gusa. Ibi ni ibibazo tugomba kujya tugumya kugenda tuvuga, ariko Imana yafashe iracyahari, kandi ibi byose izi ntambara nizo zitumye byose biba. Babwire ngo akarere karahiye, bamvira ujyana kuri radiyo ubumwe, akarere karahiye, Banyarwanda Banyarwandakazi bimuye bikomeye. Mbareke rero bakunzi ba radiyo umwe nk'ibisanzwe, mwe kumwe nanjye Francois Mutuyimana ubuyobozi bwa radiyo umwe, nagira ngo mbasige mwizi ntekerezo namwe mutekereze cyane, musubire mu biganiro byinshi mba nagiye dukora mbere, ku buryo iriya Congo Brazzaville ariho bazakorera ziriya gemu. Ibi byose mbibereka mubireba mukabonesha amaso, ariko mbabwira ngo intambara y'ukuri irubuzijya gutangira, kandi ibi byose Uwiteka hari impamvu atuma ibi byose biba, kuko hari ibihishwe bigiye kujya ku karwa. Murakoze rero, naho utaha tuzagumya gukurikirana iki kibazo ku buryo cukumbuye, hari amakuru menshi tutashatse kuvugaho, ariko ibi byose nagira ngo mbashyire mu mwanya wo gutekereza, musubize amaso inyuma murebe n'ibyatambutse, noneho mubihuze n'ibi ngibi murebe buri nkeka ko umuntu wese arahita yisobanurira ni iki kirimo kuba, ni iki kigiye kuba, ni iki no guteganya. Murakoze rero, naho utaha.